mu mujyi wa Kigali niho hagaragaye abaturage baje guhaha ari benshi nubwo mu bindi bice by'u Rwanda ari uko bimeze. Ntabwo bagabanyutse kuko ndabizi ko ibintu bijyanye na business mu Rwanda uko bigenda byiyongera niko n'abacuruzi bagenda biyongera. Hari igihe nyine abakiriya bagira ubwoba bw'iminsi mikuru ko ibintu byahenze, ariko ibintu birahari namwe murabibona. Karibu baze bahahe n'indi minsi yose biba bihari. Nta bwoba bw'iminsi mikuru kuko ibintu bari ibisanzwe kandi imvura yaraguye birimo kwera. Bamwe mu baguzi twavuganye bagaragaje ko ibiciro ahanini bitahindutse usibye kuba umuntu yagira ikibazo cy'amikoro. Ibiciro bijyanye n'ibiciro urebye byo nasanze nta cyahindutse cyane, kuko aho nagiye mbona usanga nta gishya. Abenshi hari ubwavuga ngo umunsi y'ubunani ibiciro birazamuka, ariko mu nkweto hano downtown nabonye nta gishya, ni ibisanzwe. Abantu benshi bonabonye kuri uyu munsi niba ari uko hari imibyizi isinze, ariko ubona ko ntago hari abantu benshi cyane, ariko ibiciro naje gusanga bagiye bijya bakanga, ariko nyine nasanze ari ibisanzwe. Twaje kugira ngo tubagurire imyenda y'umunsi mukuru, kugira ngo nyine ku munsi mukuru abana bazishime. Ubundi tuba dushimira Imana ko yabanye natwe ikaturinda mu mwaka turangije ariwo uyu wa 2019. Hari byinshi Imana iba yagiye ikorera umuntu, imurinda, imunyuza muri byinshi bitandukanye. Mu rwego rwo kwizihiza iminsi ya Noheli na Bonane, umujyi wa Kigali ufatanyije na Polisi y'u Rwanda urongera kwibutsa abawutuye kwishimisha ariko bibuka umutekano wo mu muhanda. Ari kanje Imana ishimwe, Televiziyo Rwanda i Kigali. Thank you.